Imodoka iraba nzima. Iyi ngiyi n'agafashe mamba. Nka 14. 14. We muriko mumura. Tugukozeho. Nta masupana se ufite? Amasupana. Nimko muranywa amasupana mu maguru yanjye. Nose nta masupana? Turakoresha yahemeze, tudukoresha. Hano mwaje nta masupana mufise. None wari uzi ko ndabatizi za rwanje? Gira. Noneho katurebe. Rambura bankujyamye. Sise kandi. Bankujyamye kugira ubone mesure. Imetero ku modoka. Mesure. Mesure. Mba, Iyi ngiyi irajya inyuma. Kubera Iyi ngiyi. nawe kumindura plaque. Irajya inyuma, irajya imbere, iraza imbere. Ubonyemo? Ni 36. 36. Eh. Iyi nije inyuma. Nizi. Iraje inyuma. Irajya inyuma. Iyo niyo ituma imodoka nka Plaque iraje inyuma. Irajya inyuma. Ntabwo bishoboka, plaque ntabwo ndayihindura. Banguka noneho. Reka ntabwo yokwira. Umva nkubwire, jya kwenda ibikoresho, nyaruka. Dukoresha ibyacu. None muri Shaka ahantu uvana ibikoresho. None murashaka ndabigenze gute? Imodoka iraba nzima. We mbese wa kigabo we, runo runtu warukuye he? Reka nyaruke nzane iya. Ariko si niko yemuye. Reka nzane iyacu ariyo dukoresha. Abo bantu gabo Yacu. bavuye he?